ari ubwana buhavakaza ubwarwa kugira ngo warakuze ukiri mu ishuri hagura akura ndabyumva natari kona si umuntu arwaye ntagaza kwiga niba urwaye cya kwivuza yego haguruka anga uje kwivuza nyo aguteza abantu bazahanga ngo warwaye igwanga toraje gusa ashaba so bafite ibibazo naho banye kugo byarabarindira ne mwapeti mujye mu ishuri senyere gira vaba muva ngo mujye mu ishuri cyakari nyamara mfite ikibazo kinkomereye pe guki ikiye kibazo se sando shaburi iyo mbonye ni materi mba numva nashaka no kumubona mu maso yanjye nukuna ni materi mba mbona ari umwana mwiza umwana mwiza cyaze ndumiwe none se ntago wambwiye ngo yagufashe watorotse ngo arangije ngo aranakubabarira Shabiri byose buriya yabikoze ari impamvu afite cyangwa yarashakaga kunjijisha kugira nyereke ko ari umwana mwiza ubwo se ushatse kuvuga iki nshatse kuvuga yuko ari umuhehezi uzi ko ejo nagiye mu biro byiwe mana yashatse kumfata akose none se ubundi kankubaze urarinda kuvuga gutyo mu biro byo wari wagiye gukoramo iki nabura nkoramo iki se ako nyine kari nawe nagura umwana mwiza none se ubu kujya mu biro bya animateri ari ikibazo kirimo nari namwitabye nuko yari yamamagaye mu biro yashatse kugufata ku ngufu ntabwo ibyo bintu bishoboka ako se ubundi kankubaze sanda yagufata ku ngufu wowe utabishatse aseka ari kucyumeze gutyo